ザボリン社。
Yeah.
Alleluia! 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 Turashima Imana ko yadukoresheje kandi gikomeje kudukoresha. Twitwa kurara hava rero ku batatuzi. Ucyumva hava umva urukundo. Hava ni ijambo ry'Igiheburayo rikomoka ku ijambo ry'Igiheburayo ariko bisobanura love cyangwa urukundo. Ukitubona igitekerezo urukundo. Haleluya. Uyu munsi turashima Imana ko mu myaka 14 igiye kuzura kurara hafi bayeho ikiriho kandi gikora umurimo w'Imana ndetse ukomeje kwaguka. Haleluya. Dufite album eshatu. Imwe yitwa Iratabara, hanyuma indi yitwa Dufite Impamvu. Uyu munsi dufite ya gatatu yitwa Witwa Imana. Amen. Amen. Yes. Ku mateka gatoya yakorara hava, ahava amateka dufite kuko turi abanyeshuri turaza hari abatubanjirije. Ariko ni korari ikorera umurimo w'Imana muri SEPU. SEPU ni umuryango w'abanyeshuri b'abadeperi mu Rwanda, niho dukorera. Ubu twebwe rero tubarizwa hano muri kaminuza ya Nyagatare UWALA, niho dukorera umurimo w'Imana. Korari yatangiye 2018 na 19, yatangiye ari abantu barindwi, n'ubundi yitwa SEPU muri rusange. Bari abantu barindwi basenga bakanaririmba byose bakabikora. Hanyuma yaho 2019 ni kuvuga imyaka ya nonaha, nari mvuze sinzi impamvu 2019 na 2009 buri gihe mbyitiranya, ariko namwe byababaho. Anyway, nari ndimo kuvuga haleluya. Korari yabayeho 2008 2009, hanyuma 2009 nibwo yatangiye kwaguka, haza promosiyo 2010 batangira kugwira, 2013 bakora album ya mbere, hanyuma 2016 bakora indi. Njyewe naje muri hava 2018 irimo irangira, nasanze ari abantu 60, hanyuma Imana igira neza itwoherereza abandi banyeshuri, tubona abanyamuryango benshi muri SEPU turaguka. Uyu munsi ku mutubona duhagaze aha turabaririmbye 70. Twagize ishyaka ryo kwagura umurimo w'Imana, kuko Imana yo duhamagariye muri ahava ikahari twihute. Tugira iryo shyaka turavuga ngo ubutumwa tuvugira muri SEPU cyangwa muri kaminuza bwagera ku bandi gute, ko bukiza, ko ari impano Imana yaduhaye twayigeza ku bandi gute. Ni kubw'iyo mpamvu twakoze indirimbo zigera kuri enye. Iya mbere twashyize hanze twakoze yitwa Witwa Imana, ari nayo twitiriye album yacu ya gatatu yitwa Witwa Imana. Ya kabiri yitwa Amatabazi, iyo ndirimbo ya kabiri twashyize hanze. Ya gatatu yitwa Ineza y'Imana, nayo yagiyeho kuwa gatanu kuri YouTube channel yacu. Iya kane irasohoka vuba yitwa By'ukuri Abagirane. Haleluya. Izo ndirimbo zacu uko ari enye, uko ari eshatu kugeza uyu munsi, wazisanga kuri YouTube channel yacu yitwa Ahave Choir, ukongeraho akajambo SEPU ya Nyagatare, uratubona ukabasha kuzireba. Ariko kandi izo ndirimbo twarazikoze mu maboko yacu no mu nshuti zacu. Twakoresheje amafaranga angana na 3 million kugeza uyu munsi. Turacyatekereza no gushaka andi kugira ngo twagure iryo vugabutumwa. Twarazikoze yego, ariko tugomba no kuzimurika zikagera ku bantu, tukazamamaza mu buryo bwose, ndetse dukora n'ibindi bikorwa kugira ngo tudakora izi gusa, dukore n'izindi ahubwo. Haleluya. Ese muri kutwumvara? Haleluya. Yego, dushimiye Imana no kuduhaye uyu munsi. N'ubundi twaje kumurika izi ndirimbo ku mugaragaro, turamurika
zose uko ari enye tugiye kuziririmba. Haleluya. Muradufasha mufashwe ariko twizeye ko Imana iri kumwe natwe kandi ikomeza kudukoresha. Tubahaye ikaze. Yeah.
ageze nkuko abone. Haleluya. Azazibihe bikome kandi biruhije uko iminsi ishira biragenda ciyotera dusaba imbaraga zo guhindura amateka twumvise byinshi Yeah.
Hallelujah. Ndashaka kuririmbana namwe. Shaka kuririmbana namwe. Hallelujah. Iki cyakabaye cyifuzo cyacu twese. Twiboneze. Sibyo. Yesara. Ashe. Ajese kwire. Ebo. Nguwara. Ashe. Ajese kwire. Turabasuje abakunzi baza buri nshya nye nitwa Thierry twabanye muri konsel ya korali Ahava imbere yacu turi kumwe n'umuvandimwe yatwibwira nge nitwa Rukundo Gershom Gershom muri umuririmbyi muri korali Ahava kaba uri umuririmbyi ushinzwe iki cyangwa se uri muri imi bisanzwe muri korali Ahava nungirije umuyobozi wa korali Ahava nkaba ari ngiyewe ushinzwe amasengesho nivuga butumwa muri rusange hamwe n'amafamiliye. Uvuze ngo vice president. Vice president muri kwa Rahava. Tugize amahirwe yo kuganira na vice president. Ndi kwibaza kintu giterane mwateguye. Mwagiteguye kubera iki? Niye ntego yatumye mugitegura mu gihe kingana gutya muri kino gihe nyine. Niye mama. Yeah. Ubundi kwa Rahava dusanzwe dukora umurimo w'Imana hano muri CP wa Nyagatare. Turi korali imeze nkaho ariyo ya mbere uko idukurikije vuba muri uyu mwaka perhaps noneho twifuje ko ivugabutumwa ryacu ryaguka rikava muri Nyagatare gusa rikaguka rikaba ryagera n'ahandi mu gihugu niko gupanga gahunda yo gukora yo kwagura ivugabutumwa ryacu dukora iyi album ya gatatu ubundi bagenzi bacu batubanjirize nabo harizo bari barakoze mbere ebyiri hanyuma turavuga ngo reka twagure ivugabutumwa ryacu cyane ko Imana yari yabitubwiyeho mbere ubwo Imana yabitubwiye rero tugomba guhaguruka hanyuma Imana igakorana natwe bivuze ngo ni amasezerano asohoye niko biri ni amasezerano asohoye Imana yatubwiye ko ivugabutumwa ryacu rizaguka rikagera mu gihugu hose ndetse no hirya y'inyanja hirya y'amazi magari rero ni muri urwo rwego twifuje uyu munsi kumurika iyi album yacu ya gatatu yitwa Witwa Imana irimo ivugabutumwa n'ubundi ryacu cyane cyane rijyanye no gushima Imana kubw'imirimo igenda nyine ikorera abantu bayo abakristo muri rusange abagize Imana ishimwe tukurikije mu magambo makeya ibyo president yavuze yavuga ko akora yatangiye twabonye ari korali y'abantu benshi ni gute mubasha ku maintaining abantu bangana kuriya ntago bikunze kubaho korali igira abantu 170 ubundi ni imana n'abana b'Imana cyambere turasenga tukayoborwa n'umwuka twese kubera yuko Paulo niwe wavuze ngo ntabwo umuntu yamenya icyo ndatekereza kiretse umwuka we umujemo kandi umwuka w'Imana numwe ni person araza iyo ari muri ngiyewe akaba muri wowe ibitekerezo byacu biba bimwe hanyuma twese tukarushaho gushaka kwagura ubwami bw'Imana
niyo mpamvu nubwo tujana 70 ariko ivuga ubutumwa ryacu atworohera coordination iratworohera kuko tuba dufite umwuka wera ariwe muyobozi wacu icyambwiye nticyabwira mugenzi wanjye nticyabwira umukomite nticyabwira umuririmbyi nticyabwira n'umuterankunga wacu turamusengera umwuka wera akomeza kubana natwe muri ubwo buryo niyo mpamvu coordination yacu itagoranye na gatoya kugira ku wavuze ko ushinzwe n'amasengesho kuri kote yijyanye no na numwuka mu gusenga mu buzima bwa gikristo korale ahave ikorera muri yora nyagatare campus imeze gute duhishusho yayo kuri kote y'umwuka uko basenga uko babanye nabandi ni gute murakoze cyane ubundi umwuka wera niwe muyobozi wacu korale ahave tugira iyo principe yo kuvuga ko turi aba pentecote icyo ni cyambere tugomba kubaho dufite ivuga butumwa rishyushye nta kindi cyarishyushya no mwuka wera niyo mpamvu nkanjye ushinzwe amasengesho mita mbyumva cyane mita numva ko ikintu gikomeye cyane kugira ngo tugire ivuga butumwa rishyushye icyambere ari kuba dufite ubutumwa buvuga Yesu hanyuma tugasenga Imana ubundi ibana natwe. Umwuka wera Imana yaramutwemereye ntabwo tujya kumusengera Yesu yaramusengera akiri mu isi aravuga ngo azajya amutwoherereza azatubatiza mu mwuka wera. Kuri arahava umwuka wera duhagaze neza. Mu buryo bw'umwuka ivuga butumwa ryacu n'ubundi barihehejwe n'umwuka ngira ngo ni nayo mpamvu tudacika intege duhora dukomeye kandi tukarushaho kwaguka mu buzima bw'umwuka. Yego mba bajije ikibazo nari kubaza na president ariko ko yabivugiye hamwe ari hari imbere reka we nyikubaze ko we ntaharantago twari kumubaza. Bara abantu bose 170 baraboneka imutsi ku munsi abantu 170 ubusanzwe ntago baboneka bose icyarimwe ariko abataboneka ni bakeya n'abafite indi mirimo bakora babangikanya no kwiga abo ngabo ni baboneka muri mu minsi iri special cyane ariko nubundi ababoneka usanga baba barenjinga hagati 160 140 bahora muri iyo range hanyuma abafite imirimo bakora yindi ku ruhande babangikanye no kwiga baza mu bihe bidasanzwe cyane cyane nk'ubu dufite launch cyangwa se mu gihe baba bafite ibiruhuko byabo bisanzwe byo mu kazi kabo ariko ubundi dukunze kubana nabo cyane mu bihe bidasanzwe yego nka vice president reka tunagiye kuri kote itari ijyanye n'amasengesho tujye kuri kote y'ubuzima bwa korali korali ahave umuntu ashaka kuyitumira yaca hehe byagenda gute ubundi umuntu ashaka gutumira kuri arahava biroroshye iyo uri bugufi ushobora kutwandikira iletre ukandikira ubuyobozi bwa kuri arahava ubundi ubaye uri nakure cyangwa n'ubundi uri hafi ushobora kutwandikira kuri email yacu dufite email yacu yitwa ahavaquire@gmail.com niyo ushobora kwandikaho email yacu tuhita tugusubiza vuba hanyuma turi free gukora ivuga butumwa ahantu hariho hose rwose ivuga butumwa ryacu twemera kurikora ahantu hose badutumiye turagenda icyambere nuko tuba tugiye kuvuga Yesu Imana ishimwe cyane mu bashobora kuba bakunze indirimbo mwatambukije bakaba batekereza ko hari n'izindi bagakurikiye basanga hehe indirimbo zanyu murakoze cyane indirimbo zacu ziri kuri YouTube channel dufite YouTube channel yitwa Ahava Choir CPU Nyagatare hanyuma ubundi indirimbo zacu zose ziriho album zacu zose ziriho n'izi turi gusohora no kuziza kuri Ahava Choir sepo ibora Nyagatare ugahita ubonaho indirimbo zacu zose murakoze cyane kandi mane bawe umugisha murakoze cyane namwe zaburi nshya God bless you
Cyose nzagikora we. Mera mwitangirira
Amazina mwita mane? Amazina nitwa Iradukunda Debora. Yego. Uba dirigeante wa korari hava mu gihe kingana iki? Nabaye dirigeante wa korari muri uyu mwaka 2020, 2021. Yego. Cha 2021, 2022. 2020, 2021 niko tubara akademike iya tugendeye kono amashuri aba yaratangiye hanyuma ubwo nyine mu myaka isanzwe ni 2021 2022. Yego. Ko wasara yaririmbye cyane? Ya birumvikana cyane, tuba tumaze iminsi mu myiteguro, ama repetition, gusenga n'ibindi bigiye bikorwa bitandukanye. Kura kuno mwinjiye ntago bisanzwe. Ni gute mwabitekereje? Birumvikana twarabiteguye kandi tubitegura neza, ntago bikomeye cyane, byose bisaba gutegura kandi ukaba ubyiyumvamo. Icya kabiri ifite abantu abaririmbyi babyumva neza, ntago bigora. Mu kuririmba nabonye muri abantu bashavutse cyane cyangwa se bisa nk'aho ibintu muririmba mubyiyumvamo cyane. Izi ndirimbo zifite aho zihuriye n'ubuzima bwanyu bwa buri munsi? Cyane rwose, izi ndirimbo zihuye n'ubuzima bwacu cyane bwa buri munsi nk'ubuzima bw'umukristo. Umukristo urumva agizwe no kuba yamenya Imana, hanyuma akamenya amateka yayo, igikurikiyeho akaririmba ibyo yumva akabibwira abandi kugira ngo babyumve neza. Ya niyo mpamvu rero wabonye tuziririmba zidukora ku mutima, kuko hari byinshi tuba twibuka iyo tuziririmba. Ikindi kandi usanga izi ndirimbo ziririmbwa n'abantu b'urubyiruko cyane. Of course ababyeyi usanga bari muri korari hava, baba mama cyangwa se babavyeyi ntabwo ari benshi cyane, usanga biganje ari urubyiruko. Niyo mpamvu ubona kwiyumvamo ibyo turirimba hanyuma tukabihuza n'amaraso mashya nk'urubyiruko Imana yaduhaye, byose tukishimira Imana muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu ubona tuziririmba tubyumva, tukumva neza ibyo turirimba kugira ngo tubibwire abandi bibafashe nabo. Araho zihurira n'amasomo yanyu y'ubuzima bw'ishuri? Cyane rwose, kuko hari indirimbo dufite ineza y'Imana ihora kuri twe ibihe byose. Birumvikana duhora mu buzima bw'amasomo, usanga hariho ushobora gutsindwa iki byose, ariko iyo wumva neza ko ineza y'Imana ihora kuri wowe, ntabwo uba witeze gutsindwa, ahubwo uravuga ati kuko ineza y'Imana ihora kuri njye ibihe byose. Niyo mpamvu ntatinya cyangwa se ngo ngire ikindi kintu nikanga, kuko haraho igihe rikavuga ngo turishimye mu mitima yacu ko Imana yatubereye ubwihisho bukomeye. Urumva turi ku ishuri ntabwo tuba turi kumwe n'ababyeyi? Of course urumva Imana niyo ibitubereye ubwihisho muri icyo gihe. Tugiye ku buzima bwawe bwite, kuba muri korari Ahava byakumariye iki mu gihe waba uri kwigira kwiga muhanga? Ikintu cy'ingenzi kuba muri korari Ahava byamfashije, icya mbere nakuze ndi umwana ukunda kuririmba, nsanga Imana yampaye umugisha wo kubigira.
hanyuma numva ko kuba naragiye muri Korali Have ikintu kinini byamfashije kurushaho kwaguka mu gukorera Imana ikindi kandi nkakunda umurimo Imana yampaye n'umuhamagara Imana yampamagaye hanyuma ibyo ngibyo bikamfasha mu buzima bwanjye bwa buri munsi nkumva muze nishimye kandi numva gukorera Imana nta kindi kintu nabinganya nabyo kuri isi y'Imana ubuzima bwawe bwo muri Korali Have ngiye kuguhereza udukorekeranye ubuzi iyo ubaho hano muri campus ya UR Nyagatare utari muri Korali Have nubu ngo ubaye hore muri Korali Have ubona hari kuba ari iki niki byari kuko itandukaniro rimaho hagati ku buzima bwawe ni rinke byari kuba nkiri itandukaniro riri hagati yo kuba naragiye muri Korali Have no kuba naba muri campus ntarimo icya mbere utari no muri Korali ntari muri Korali kuba nari muri korali ho ni ikintu kindi gishobora kungora ariko mba nekereza ko iyo mba nari muri korali mba nshobora kuba ndundi muntu ukora ibihabanye n'iby'Imana ishaka cyane hanyuma kuba muri korali ntago ari cyo kituma mba umukristo ahuriko ibibera muri korali Have nibyo bituma nkomeza kuba umukristo kandi bikarushaho kuzamura ubuzima bwanjye bukagira improvement umuntu wanjye w'imbere akarushaho gukomera se nurangiza kwigukaba muri Korali Have ubukristo buzatabarangira kubera ko utakiri kumwe nawe aha navuze ngo ubuzima bwanjye ntabwo gubakiye muri Korali Have hari bibera muri Korali Have cyane cyane Korali Have yanyigishije hanyuma bizatuma nkomeza no mugenzi nzaba ntari muri Korali Have nicyo ngicyo ni nkirihe somo wakuye mu kubaho mu kugeranye na ubona na observation ukora kuko umuntu aba muri campus aba muri korali ari cyangwa se akabaho atari muri korali ku buzima bwa Gikristo bigira impact zihe ukurikije observation wabonye mu gihe umaze hano Nyagatare muri campus kuba umuntu yabaho ari muri korali icya mbere navuze ngo habanza kuba umukristo iyo uri umukristo no kuba mu buzima bwa korali biroroha hanyuma rero kuba ndi mu buzima bufite korali hanyuma bwiyongeraho ubukristo ni ikintu cyamfashije cyane cyatumye numva ndushijeho gukunda Imana kuko ubona abantu benshi babayeho batari muri korali of course wenda usanga no mu itorero barimo ugasanga umuntu kuba atabaye muri korali hari ibintu byinshi ahura nabyo bimwokipa bihabanye n'uko ubuzima bwe Imana ibushaka ariko ugasanga wa muntu uba muri korali yokipke no kuba ari muri korali akaba ari mu ishuri ubundi akaba ari mu bikorwa bishobora gutuma agirana umubano cyangwa se busabane n'Imana hagati yewe hanyuma icyo kintu numva isomo naba narakuyemo kuba mu nzu y'Imana especially muri korali ni ikintu cy'agaciro cyane kandi gikomeye gifasha umuntu w'umukristo cyane cyane mu buzima bwa buri munsi kuko iyo uteye igihingwa bisaba kugihingirira ukakivomerera buri munsi rero abantu babayeho batari muri korali ubusanga batandukanye n'abantu babayeho mu buzima bwa korali okay harubamo akavuga ati wenda hari ibyo nashobora gukora kuko ndi muri korali n'iki hagagira ibyo bimurinda ariko none iyo ngibyo byongeyeho kuba uri umukristo nyakuri bituma uba umukristo wa nyawe ugeze ku kigero gishyitse ukabana n'Imana neza twinjiye mu buzima bw'ishuri ese wemera umukristo cyane rwose uba muri campus yemerewe guheka mugenzi mu kizamini oya nago biba byemewe guheka ndabizi gukopeza gukopeza cyangwa se gukora ikivuga nibyo ngibyo ubwo si ibyo ntibituma abandi bakwanga kubera ko utabahewe banze kubaheka oya nago bituma bakwanga kuko ikintu cya mbere nizera ko Imana yo mu ijuru ishobora byose hanyuma iryo jambo kuba Imana ishobora byose njye numva ko kuba umuntu mwegeranye ashobora kuba yagukopeza ariko ujye uzihituzirikana ko atari uzagukosora cyane bijye bibaho ugasanga nk'umuntu yakopeje undi ariko ugasanga umwe yabonye zero muri bo biba byagenze gute hanyuma aho ngaho mita njye mvuga ngo kuko Imana ishobora byose kandi igihe icyo ari cyo cyose twambaza Imana nizera njye kinyumva bitewe n'uko mba numva ngomba guhora nsabanye n'Imana iyo mbwiye Imana ngo Mana nkeneye kuzabona amanota mu kizamini iki n'iki Imana irayampana akabuza kandi ntakopeye nta muntu nabajije nta kibuga narimye niyo mpamvu njye naba ngo ntago byemewe
ni icyaha imbere y'Imana. Bifatwa nk'icyaha ku muntu w'umukristo. Ni nk'iki cyakubayeho ukabona ni igitangaza gikomeye mu gihe wari mu kizamini ukavuga ngo ibi ngibi n'Imana ibikoze kandi bitewe wenda n'uko igihe kinini ari gukoresha mu kwiga wenda harimo kimwe niko mwijya mu mirimo y'Imana? Nagiye mbona Imana kuri icyo gitangaza. Ego, nagiye mbona Imana mu buryo butandukanye. Nigeze najya mu kizamini, njya mu kizamini niteze ko modire cyangwa se isomo twari gukora uwo munsi, nigira isomo twari gukora mu cyumweru gitaha, ibyo twari gukora uwo munsi ntabwo ariryo nigeze nigira. Hanyuma ngeze mu kizamini niteze isomo bari buzane ntabwo ariryo bazanye, bazana irindi somo. Hanyuma iryo somo narikoze nize, ariko ni mu minsi ya vuba bibaye vuba ahangaha, ariko naje gusanga nagize amanota 80 muri iryo somo. Urumva ntabwo nari nize, ntabwo usibye kuba wenda nakatendinga mu ishuri, kandi tuba turi benshi cyane, ntabwo kwatendinga mu ishuri biba bihagije. Ariko nabonye igitangaza cy'Imana, nagiye mu kizamini niteze gukora icyo nari nigiye. Hanyuma icyo nari nigiye ntibaba ari cyo bazana, bazana modules zitandukanye. Rero bazizanye zitandukanye ihabanye niyo naraye nize. Naragiye ndakora ngira Imana ngo Mana, nzi neza yuko ushobora byose kandi ntakibasha kurogoya imigambi yawe mu buzima bwanjye. Icyo nshingiyeho nshingiye ku ijambo rimwe yuko ushobora byose, niba ngiye burabishoboye tugendane. Icyo gihe narakoze kandi ibintu bigenda neza, nagize amanota 80 muri iryo somo. Ah, Imana yaragukoreye, aho ngo yaragukoreye. Ni marayika wazajya muri we. Marayika yaraje injira muri njyewe, ntabwo namenye ukuntu byagenze, kuko inzira z'Imana ziba ari nyinshi cyane ku buzima bw'umuntu. Ubwo nk'isomo cyangwa se nk'inama wagira umuntu wese w'umukristo ugiye kwinjira muri kaminuza kandi ahantu haba umuryango usenga, ni irihe? Ikintu nabwira cyangwa se ubutumwa nabwira umuntu ugiye kwinjira muri kaminuza, kaminuza ibamo ubuzima butandukanye. Kaminuza iyo igezemo ikugira uwo uzaba we, kaba ariko mbivuga. Kubera yuko iyo ugeze muri kaminuza ni handu uba udafite umubyeyi ugucunga ngo akumenyere ngo uratahasanga he, uriga ryari, iki ibintu byose, uba wigenga ubuzima bwose. Rero nagira inama umuntu waza muri kaminuza cyangwa se uzaza muri kaminuza, icya mbere kuza yishingikirije ku Mana, Imana akayigira iya mbere, kandi akarushaho kuba umukristo ku bukristo yari afite. Ndabivuga mu ijambo rimwe ryiza ryumvikana, gukizwa neza. Hanyuma gukizwa neza, iyo umuntu akijijwe neza hanyuma akongeraho kuba ari umukristo, agahita yongeraho kuba ari umuntu ujijutse, ujijukiwe no gukorera Imana, akajijukirwa n'ubumenyi dusanzwe tuzi bwa rusange bwo muri iyi si. Umuntu wakoreye Imana akaba yarize, aba ari umuntu usobanutse cyane, haba mu gihugu, akiza igihugu mu buryo bw'ubumenyi yahawe mu ishuri, hanyuma akanakiza igihugu mu buryo bwo kugira ngo abantu bareke ibyaha bakurikire Yesu, igihugu cyacu kigakomeza kikagira amahoro kikaguka. Rero namugira inama yo kugira ngo azaze muri kaminuza, ntazazanwe no kwiga gusa cyangwa se n'ibindi biregitura yo kwiga, ubwo azazanwe no kwiga no gukorera Imana. Ibyo bintu bibiri birajyana cyane. Iyo usoje uba wumva uri umuntu n'imbere y'Imana cyangwa se n'imbere y'abantu, Imana ikuvuga neza kandi bigatanga ubuhamya no muri sosiyete. Wavuga iki ku bantu bavuga ko aba inzira y'uburokore cyangwa se abarokore ari abantu b'abakene, ari abantu bavuga batize muri make, bavuga ko ibyo bakora ari ubusazi? Kuko wowe uri umuntu uri muri kaminuza, ahantu abantu benshi badapfa kugera, buri wese yifuza ko twakandagira, wowe wabivugaho iki? Ikintu nabivugaho, nge abantu baribeshya cyane. Nge ari ubwo buzima nakoreye Imana ntari muri kaminuza, hanyuma ndanaza nkomeza kwikorera ndi muri kaminuza. Rero ntabwo ndi mukuru cyane, ariko mu gihe maze ibyo bihe byombi nabinyuzemo. Bivuze iki? Bivuze ko umuntu ukorera Imana ntabwo ari umukene. Kurara hava dufite indirimbo ivuga ngo gutoranya kw'Imana ntabwo kureba igihagararo. Kuba utavuka mu miryango y'abakire cyangwa kubuvuka mu miryango y'abakene ntabwo byakubuza gukorera Imana. Ahubwo ikintu cya mbere twibandaho, Imana ipfa kubikwemera byonyine. Kuko na Petero mu butumwa bwiza Pawulo yandikiye Petero, aramubwira, yayandikira Petero
amutuma kuri Cornelio arangije aramubwira ngo mbonye ko mu mahanga yose ububaha Imana agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Petero wabyanditse avuye kwa Cornelio. Niwe wabyanditse amaze kubona ibitangaza Imana ikoreye kwa Cornelio. Kuko Cornelio bamufataga nk'umuntu nyine wize utitaye ku bintu by'Imana. Ariko icyo gihe Petero abonye buryo ki Cornelio yakiriye Imana, buryo ki yaciye bugufa akakira Imana n'amapeti navuga cyangwa se amaranka yari afite. Petero arangira abangu mbonye ko mu mahanga yose. Ntabwo yavuze ngo mu Rwanda cyangwa no. Yavuze mu bantu bose mu bakene mu bakire mu ngeri zose ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera. Murakoze cyane turabashimira. Murakoze cyane namwe Imana ibahimigisha. Za Yesu tuje mu ntambara tuje gutabara kuba nimusenga monza Yesu tuje mu ntambara tuje gutabara kuba nimusenga monza Yesu tuje mu ntambara tuje gutabara kuba Tuzamuke mu misozi, mu bibaya no mu bihana magahose, tuvuge ko Yesu agiye kugara. Tuzamuke mu misozi, mu bibaya no mu bihana magahose, tuvuge ko Yesu agiye kugara. Tuzamuke mu misozi, mu bibaya no mu bihana magahose, tuvuge ko Yesu agiye kugara. Tuzamuke mu misozi, tuzamuke mu misozi. Uwibaya na mubiha na magahose tuvuge ko Yesu agiye kugara. Tugende mu bikombe, mu bikombe no mu misozi. Nimuze dutambuke tuvuge ubutumwa bwiza. Tubwire abantu, tubwire abantu iby'uru rugendo, tubwire abantu inkuru nziza yuko Yesu abasha. Tugende mu bikombe, mu bikombe no mu misozi, no mu misozi. Yo, it's your boy.
iyo ituyoboye turesha iyo turi kumwe ntidusiga ibonana natwe tukanesha iyo ituyoboye iyo ituyoboye turesha iyo turi kumwe ntidusiga ibonana natwe tukanesha muze tuje kumwamba gusigara n'umwe dusaba imono ituje imbere tuyikurikire iyo tuyoboye tunesha iyo turi kumwe ntidusiga ihorana natwe tukanesha iyo iturangaje imbere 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 nimuze tujye ku rugamba gusigara n'umwe dusaba imana tujye imbere tuyikurikire iyo tuyoboye iyo ituyoboye tunesha iyo turi kumwe ntidusiga ihorana natwe tukanesha iyo tuyoboye iyo ituyoboye tunesha iyo turi kumwe ntidusiga ihorana natwe tukanesha imana ishimwe imana ishimwe Hallelujah! Hallelujah! Tuyikomere amashyi Imana yacu iratuyoboye kandi izatugeza ku ntego. Imana ishimwe. Tuyoboye neza. Ku ngoma ya Yesu. Turi amahoro. Amen. Tuvuge ngo nimuvuge gukomera ku Uwiteka Imana yacu. Imana ishimwe. Amen. Amen. Niyo iturangaje imbere. Niyo iturangaje imbere. Niyo iturangaje imbere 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 oh hallelujah amen amen imana ni Amen. Ngo niwe ushoboye. Pese tugire gutya. Twamamaze Yesu n'abamaze umupira barawamamaza. Ushoboye niwe ushoboye kuzakomeza kumwiringira. Niyo ushoboye niwe ushoboye kuzakomeza Atsoni Yesu shoboye niwe ushoboye tuzakomeza kukumwiringira niwe ushoboye niwe ushoboye tuzakomeza kukumwiringira Imana, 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 Imana
bacu batubangurukira rwanye natwe Himbazwa, Himbazwa, Twarakubonye.